bigaragambije muri make bavuga ngo bakeneye amafaranga yabo niba tayabonye babonite kibasubiri wabo washake abandi bakoze zabasha guhemba cyangwa se kuresha abo bashije guhemba bavugaga ngo baduhitige dusubiri wacu twaje gukora imiryango yacu irimo irafera mu buriri nako turimo turapfira mu kazi gusenye nabo bashimo murakoze yo mutaza nako twari kurya bari bavuze ngo bagiye gusenya amabutike ibiryo birimo babirye se buje zabyishye ukozana n'injoro bwo bavugaga ngo baza igasaga rigiye guhura n'ibibazo umuntu bagiye kujya bahura nawe bagiye kuzabamena amaraso nimba afite igihumbi agiye guhahisha bakimwambure banamukubita mu gitondo cyo kuri uyu wa kane nibwo abakozi bakorera iyi kampani y'ubucukuzi bw'amabuye ya KMC ikorera mu murenge wa Rusororo mu karere ka Gasabo bakoze imyigaragambyo ngo nta kindi cyabateye ibi ngo usibye gukora batishyurwa byo byatumye bafata umwanzuro wo gufunga umuhanda gufata intosho z'amabuye n'ibindi bitandukanye ndetse bamwe mu baturage bakaba bakomerekeye muri iyi myigaragambyo ubwo twahageraga bamwe mu bakozi bari bamaze gutabwa muri yombi n'inzego z'umutekano ariko bamwe bavugana natwe ku bijyanye n'agahinda kabateye gukora ibi kuko bavuga ko ngo icyo bari bagamije atari uguhungabanya umutekano ngahubwo ari uko batakiye inzego zitandukanye ngo babe batabarwa bagaterwa umugongo abayobozi ngo bagakorana n'ubuyobozi bw'iyi kampani bagaterera agati mu ryinyo aho gutabarwa ngo babe babasha guhabwa amafaranga yabo bakoreye ni imyigambi y'ubugome gusa yo kwica abaturage abamagare bakubiswe abavoma bakubitwa abatoje bose bakubita Rugura rukumara bafunza nga bafunga nga imodoka ifunga imodoka zipakije ntacyo bavuga rugura bafunga rugura muri kodo rugura barafunga umushoferi nabari ruka bazi poto bashima imodoka none imbere bafunga bazi poto igi yurewe nabo bafunga nga iyo sogonda nke baje bajya mu hantu hari ikintu kimeze nk'ikisafuriya gifite ngo metro nk'ishishatu bakivanya mu gipangu mahagaze bagitereka hariya imodoka ibiraje ikamye biciye hariya agiye mu mabuye umushoferi avuze ngo bati wapi ntago twaho tumaze iyo omeze biri tutarya ngo umwe murye nibibaho iyo kamyo yusubize mu rugo iwawe ajya mu mabuye yavuye mu mabuye ndi hano akati imodoka areza n'ejeje aho umupolisi ahagaze imodoka bajya bamubwira bati ntuyirenza aho ari amapoto ari ku muryango ni iwanjye bati uri ipoto bayishyira bati undi bayishyira inyuma bati genda tuvuganire dufite ikibazo ngo turya turashonje muduhururize iyi modoka muri twa rugo nako tubonye turya bigaragambije muri make bavuga ngo bakeneye amafaranga yabo niba tayabonye babonite kibasubiri wabo washake abandi bakoze zabasha guhemba cyangwa se kuresha abo bashije guhemba uko umwigaragambije watangiye numva urangiye gutyo ari uko polisi yageze umutekano tubonye n'izi zizanye imbunda iyo hagira umuntu uzi ari umuturage bari kumukubita rwose nanjye rwose ubu inandahava iyo hagira umuntu uzana amaboko ntabwo yari kuhava kubera ko n'umushoferi yavuze ati iyi modoka ngize ikibazo bakayimena nahumba yasize hariya kubera imbaraga nke z'amaboko ya wenyine tugize umutekano nuko tubonye umuntu ufite imbunda ariko komanda yabwiye ati muvane ipoto mu nzira muvanemo niriya nze nkemura ikibazo cyane gusa nyine abashyimo murakoze iyo mutaza nako twari kurya bari bavuze ngo bagiye gusenya amabutike ibiryo birimo babirye se buje zabyishye nuko bari barangije bavuze ndababwira nimwebwe mwihangane mutegereze wenda birakunda koza n'injoro bwo bavugaga ngo baza igasaga rigiye guhura n'ibibazo umuntu bagiye kujya bahura nawe bagiye kuzabamena amaraso nimba afite igihumbi agiye guhahisha bakimwambure banamukubita bakatubwira ngo uyu munsi baraduhemba ejo baraduhemba nuko ejo barahemba bukira ejo barahemba amabutike yo twarabajengereje hari umuntu dufite ideni nako ni benshi ibigage ibyo kurya ibiryo bihiye byose twarabajengereje bamwe baranayakinze ni inzara ubu nanjye mwuka njye sindi ngo yazo byari bihari kuko bamwe ibyo kurya n'undi ntabyo tuba dufite n'abantu badukopa aho byari byiza nta kintu bari bagira ikidufasha nubwo ubu twese turishimye ku nzego z'umutekano zihageze badufashije twakurikirana nako tukabona udufaranga twacu natwe twikemura ibibazo cyangwa se tukishyura nabo baturage baba badufashije mu gihe nta mafaranga twari dufite kuri iki kibazo twavuganye n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Rusororo Nsabimana Desire mu ijwi rye ashimangira iby'imyigaragambyo ndetse ko n'abagize uruhare muri iyi myigaragambyo bamaze gutabwa muri yombi twaganirije nabo tubabwira ko cyari igihugu kigendera ku mategeko iyo umuntu rero abona hari uburenganzira bwe bwavukijwe barasabwe kujya babimenyesha ubuyobozi kugira ngo ubuyobozi bukore inshingano zabo bubafasha kugira ngo bakoreshe imbaraga mu buryo butari bwo icya kabiri kari kubahumuriza ko muri kampani bemeye ko agiye kuza kubishyura amafaranga bakoreye abakoze urugomo polisi irabatwaye na RIB bagiye kubaganiriza ibyo byose ni ukubaganiriza kuko ni uburenganzira bw'abahanira baharanajaga rero arimo kubaganiriza abonye ko bakiri abasore imyaka 18 21 kubaganiriza
kubigisha baraza kugaruka mu miryango yabo. Nubwo abakozi batawe muri yombi bitewe n'imyigaragambyo yakozwe kandi bitemewe, bavuga ko baharanira uburenganzira bwabo, bagasaba ko umuyobozi w'iyi kampani ya KMC yakagombye gukurikiranwa ndetse n'abakozi bakaba bahabwa ibyo bagombwa n'amategeko. BTN TV mu murenge wa Rusororo mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valens Papi. Aba ni bamwe mu bashoferi batwara imodoka zaho zitwara ibikoresho by'ubwubatsi birimo imicanga, amabuye, amatafari ndetse n'ibindi bitandukanye, barimo kuvuga ko barimo kurenganywa na polisi ishami rishinzwe umutekano mu muhanda, bagaheraho basaba ko inzego zifite ububasha zakabaye zibarenganura, ngo kubera yuko urimo kugera mu karere ka Kamonyi hashyizwe umunzani mu muhanda rwagati, bagapima buri kamyo yose yahowo yikoreye umucanga irengeje toni 35 ikandikirwa amande y'ibihumbi 30, bavuga ko bafite iminzani ikoreshwa mu birombe mu gupakira imicanga kandi bakaba batarengeje kesariyeri yagenewe ikamyo, bakabifata nk'akarengane nk'uko babitangaza. Ku bw'impamvu z'umutekano w'abaduhaye amakuru, badusabye ko amajwi yabo yahindurwa ndetse n'amashusho ntakirwa hagaragara. Nyuma tugeze hano ku Kamonyi, ku karere ka Kamonyi aho ka igihinga batanga umunzani, barimo gupima hoho zonyine nta yindi barimo gupima. Iyo ariyo yose barimo gusanga irengeje toni 35, nayo irimo n'umuzigo wayo bari kuyandikira 30,000. Ukwibaza ese ko batatuteguje niba bagomba kutwandikira twarengeje ayo matoni, cyangwa se ko tuba tutarengeje kesariyeri ngo tuyirenze umuzigo kubera iki batwandikira? Nidupakira umucanga tuzabwirwa n'iki uko toni 35 zuzuye n'imodoka irimo kandi tutarengeje kesariyeri baduhaye? Usanga rero barimo baraduhohotera. None se namwe haba umunzani mu kirumera munzani ubamo, ntabwo mujye batugatera mujye mupakira muringanize na kesariyeri, urengeje kesariyeri urahanwa. Niringaniye na kesariyeri nayo iba yarengeje ubwo 35 kwandikira deregisi. Kuri iki kibazo twavuganye n'umuvugizi wa polisi ishami rishinzwe umutekano mu muhanda SSP Irere Irene, avuga ko bino batakagombye kubyinubira ngo kuko babibwiye inshuro zirenze imwe mu gihe cya gahunda yagera y'amahoro n'ubigikomeza. Muri iyi gahunda yagera y'amahoro, muri ubu bukangurambaga twavuganye n'ingeri z'abantu abakoresha umuhanda. Yego. Tuvugana n'abamotari, tuvugana n'abanyonzi, tuvugana n'abanyamaguru, tuvugana n'abashoferi b'amakamyo, sibyo? Yego. Tubabwira ko tubakangurira gukoresha umuhanda neza, gupakira ibintu bitarenze urugero, kandi buri kamyo ifite toni yagenewe gutwara. Ibyo ntabwo ari twe tugomba kubibigisha. Toni zigomba gutwarwa n'ikamyo, umuntu yakagombye no kuyijyamo ahubwo akabanza akabaza icyo kibazo cyangwa akareba ku modoka, kuko imodoka zimwe na zimwe biba binanditsemo. Kuki barenzaga? Icyo kibazo nicyo bakagombye kubazwa. Akomeza avuga ko kandi hari icyo basaba aba bashoferi. Icyo tubasaba nuko bapakira toni zagenewe ikinyabiziga batwara. Izi kamyo zahowo zifatiwe ingamba zikomeye mu gihe abaturage ndetse n'abayobozi batandukanye batahwemye gukoma akaruru, bagaragaza ko izi kamyo zaba ari kimwe mu bikomeje kongera impanuka zihitana n'ubuzima bw'abatari bake, bagasaba ko zagenzurwa ubuziranenge bwazo, byaba na ngombwa zikaba zakwamburwa lisansi yo kukandagira ku butaka bw'u Rwanda kuko zakemanzwe kukutuzuza ubuziranenge. Gusa nanone aba bashoferi bavuga ko mu gihe bakomeje kwandikirwa amafaranga batarigeze babiteguzwa ndetse nta n'itegeko yateganya, ibi by'abarakarengane ko kubifatira ku gakanu, bagasaba ko polisi yashyiramo inyoroshyo ntibakomeze gufatwa muri ubu buryo. BTN TV mu majyepfo y'u Rwanda, Ndindahiro Valens Papi. Aba ni abaturage bakorera ndetse banagenderera aka gakiriro ka Gisozi gaherereye mu murenge wa Gisozi, bavuga ko babangamiwe n'umwanda ugaragara muri aka gace bitewe na bamwe batita ku isuku, nk'uko aba baganiriye na BTN TV banenze bikomeye bamwe mu baturage barangwaho n'uyu mwanda ukabije. N'umwanda byatari ubona yuri kuri restora yusohotse ugungana n'umuntu utambuka afite isahani y'ibiryo, ugasanga biraguye bitarutse biguye muri ya mazi, ugasanga arabiteruye arongera arariye
muri make namwe rwose no mwanda mwinshi cyane mu kabari yasinze yanwa inzoga adashoboye kontrola asangara ngo adasinda kanya ku muryango aho umuntu atambuka mu nzira ibizi bamenaho ngaho mu nzira n'ahantu bagira bamena amazi guhorora rwose nayo naso aba harimo imyanda banagamo amacupa n'amavide na ruhurura nayo rwose nayo ni ikibazo azu usanga reka utabona kona agenda ugasanga umuntu yahanyura atanga uducere ngo babikuremo ahubwo aho abantu bikuye ugasanga ruguru yaho bamenyamo ibindi bizi n'ibyatsi biramutse biretse hahandi urumva nasuku bose biba bihari kese ndumva twahugukira kwitabira isuku tukarwanya umwanda aho dutuye n'aho dukorera umwanda ntabwo wabura ahantu nk'aha mu gakingiro none dukora isuku buri mu cyumweru mo kabiri ariko kuko babaza hazi ibiti bya buri mwanya n'ibintu by'amadeshi birumva ntabwo umwanda wabura ariko dukora isuku buri cyumweru Musa Sangohe Providence ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Gisozi avuga ko iby'iki kibazo koko babizi gusa nk'ubuyobozi ngo bakomeza kugenda bakura ubukangurambaga ngo dore ko ahangaha n'ubundi hasanzwe hakorerwa ibikoresho n'ubundi bisiga umwanda muri aka gace babigisha uburyo kibazajya babifata ahubwo bakaba babibyaza umusaruro n'aka gace turimo bajya bakunda kuyita ngo ni mu madeshi mu byukuri hano mu gakiriro ubundi nta kintu kihaba kidakoreshwa kazi n'utwo tubaho dutoya twasagutse kumbaho nini niba bafite ibyo bazikoresha amakarito bafite icyo bayakoresha ahubwo ni ukubigisha uburyo bwo kubitunganya no kubicunga neza no kubibika neza kugira ngo kuko buri umwanda ni ikintu kiri mu mwanya utari uwacu rero amakarito abitswe neza utwo dusate twimbaho twabuyeho tukabikwa neza turongera tukabyazwa umusaruro kandi tudateye umwana nubwo bukangurambaga tuzakomeza gukora iyo utembera muri aka gace usanga hari amwe mu maresitora adasukuye bamwe mu baturage barimo barira ku muhanda ndetse n'ibicupa babijugunya muri ruhururu uko bishakiye ibyo aba baturage basaba ko abazajya bafatwa bakora ibi bikorwa bigayitse bazajya bahanwa by'intangarugero Ngende Jehami Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali